Uwavuga ku Rwanda rukomeje gushimangira ubushake n'ubushobozi mu guharanira ko Afurika yunze ubumwe igere ku cyerekezo 2063 ntiyaba yibeshye. Ni nyuma y'uko Perezida Kagame yashyize imbaraga mu nshingano yahawe zo gutegura no gukurikirana amavugurura akenewe muri uyu muryango kuva 2016. Iki cyizere cy'u Rwanda cyongeye gushimangirwa ubwo Dr. Nsanzabaganwa Monique wari umukandida w'u Rwanda ku mwanya w'umuyobozi wungirije wa Komisiyo ya Afurika Yunze Ubumwe yatorwaga. Buri gihe iyo mpamagariwe ikintu cya mbere kinza mu mutima nicyo gishyika cyo kuvuga ngo buriye harya hategerejwe ko nkora iki kuko buri haba hari impamvu. Igihe yifuje kumenya byimbitse no gusangiza abayikurikira amavu n'amavuko ya Dr. Nsanzabaganwa igirana ikiganiro cyihariye nawe mbere yo kwerekeza muri Ethiopia aho azakomereza inshingano nshya. Inkuru y'urugendo rwe yabera icyitegererezo benshi mu bakibyiruka by'umwihariko abangavu mu kugira amahitamo meza. Ugomba kwiga icyangombwa se cyo wize, nkunze kubivuga, icyangombwa ntago ari cyo wize ariko icyo wize cyo uri kwiga cyose gikoresha kugira ngo ukigire mu budashyikirwa. I hereby confer on you, Dr. Monique Nsanzabaganwa, the degree Doctor of Commerce Honoris Causa. Nitwa Monique Nsanzabaganwa. Ibyo bya Dr. nayibonye nyuma ngiye kubyigira. Ndubatse, mfite umugabo nda cyane, mfite n'abana, mfitanye abana batatu, abahungu babiri b'abasore ni n'agakobwa ka kangavu, amaze kuba umwangavu, turakujije. Ndi umukobwa usanzwe avukiye bisanzwe mu cyaro iyo ngiye iwacu, gusa ababyeyi banjye bari abarimu, bikadutera rero n'ishyaka ryo kwiga cyane. Aba umuhanga mu ishuri ntabwo byangoraga. Navukiye mu Byimana ni mu karere ka Ruhango. Ubwo rero mu rugendo nakoze mu by'ukuri icy'ingenzi cyabaga ari ukwiga. Nize secondaire muri groupe scolaire Butare, groupe scolaire officielle, kera twaravuga ngo ni groupe scolaire imwe gusa mu Rwanda. Ubu twateye imbere zabaye nyinshi. Niga economy icyo gihe, uretse ko nagiye muri officiel mu by'ukuri mvuye mu Rugunga. Mu Rugunga muri groupe scolaire ape Rugunga niko yitwaga, ngira ngo hari n'uyu munsi niko cyitwa. Ryari ishuri ryigenga ry'ababyeyi, nabyo nari ngiyemo kubw'amaherere kuko nk'uko abanyarwanda benshi icyo gihe gutsinda ntago byari ihame, habagaho kwemererwa, hakaba rero impamvu nyinshi zatuma ubuzwa amahirwe kandi watsinze. Ubwo nisanga nyine ngiye muri prive mpiga imyaka ibiri, noneho nkomereza muri groupe scolaire Butare nkoze ako classement, ikizamini cya classement nacyo twaragikoraga kagitsinda. Icyo kigo rero buriya cyari ikigo cy'abahungu, twagiyeyo turi abakobwa, bisa naho aribwo bigitangira yuko n'abakobwa bakizamo. Ndabyibuka rwose tujyayo, papa yaramperekeje angezayo, bati ni byiza, babanza no kuca intege kuko abarokarase baratsindwaga, ariko narahageze nanjye ndabanikira mbereka yuko n'iryo hame atari ryo, umuntu ashobora gutsinda bitabaye kuvuga ngo bamushyizeho kashe kubera yuko aje ameza atya araza gutsindwa. Nari rero umukobwa nk'abandi, nakundaga gukora cyane, nkakunda no kwidagadura cyane, nabaga mu itorero indatwa n'inkesha tukabyina, twarabikundaga cyane, tukanezerwa, nkagira inshuti, mbese navuga ngo nari umukobwa usanzwe mu by'ukuri. Ubwo aho hari muri za 1980 na kangahe, kuko
ndumva nararangije secondaire muri 88 muri 90 nari mwe gutyo mu byukuri twagize ibyago bya genocide ndi muri kaminuza mu mwaka wa kabiri ibyo bita back 2 bivuga rero ngo nyuma nayikomerejeho ndakomeza muri secondaire hose nize economy no muri kaminuza ngezeyo niga iby'ubukungu nyina ari by'economy nibyo nabayemo nibyo nize ni nabyo nakunze gukoramo cyane navuga ngo hari uwankopeje nari mfite masenge nabonaga rwose ari umugore w'icyitegererezo ushabutse uzamura imibereho y'abaturage cyane cyane abagore n'abakobwa ugira uruhare no muri politike y'igihugu icyo gihe nuko nabaza ibyo yize bakambwira ngo nyamara yize ubukungu ndavuga rero nanjye buriya ndabona hari ahantu rwose niwe navuga ngo wari ufite amashuri yageze no kuri kaminuza nabashaka kubona mu muryango wacu icyo gihe oya nago yari minisitiri ariko yabaye depite akishingwa n'iyindi mirimo icyo gihe muri politike twamubonaga rero gutyo nk'umuntu rwose uri hejuru cyane kandi ubona muri sosiyete abantu bose bamuha agaciro nanjye nkavuga nti buriya nanjye wakwiga ubukungu wasanga hari icyava mu gifatika mu by'ukuri niwe wanteye iyo nyota nta nubwo nari nzi ngo bivuze iki ariko noneho ntangiye kubyiga ndabikunda icyo gihe byari wabonaga igihugu cyarahungabanye bikomeye muri kaminuza by'umwihariko ho ukabona twahahuriye turi abantu b'imihanda yose bafite bavuga indimi zitandukanye bafite imico itandukanye kubera ko abanyarwanda babaye hirya no hino mu bihugu binyuranye twese twisanze turi muri kaminuza tunaba benshi cyane ariko kandi n'igihe twabonye navuga kihumure kuko kwiga muri kaminuza ya mbere yaho uri umukobwa ibyo nabyo byarayandi mateka byaraye amateka mu bijyanye n'uburyo umukobwa wabonaga akenshi baduteshaga agaciro mu buryo bunyuranye wenda mfashe ubworoheje ni ukukwita amazina twageraga twese amazina y'amahimbano bakaguhimba izina kandi ritakubahishije mu by'ukuri rituma wumva buri gihe ugomba kumva yuko ugomba kujya hasi ariko n'ubundi buryo bwa rusange wabonaga ko ku bijyanye n'ubwisanzure bw'imyigire y'umukobwa hari hagoye gusa twarabibayemo ubwo rero nyuma nyine ayo mateka ahindutse nabyo wabonaga ari ikintu cyiza byibuze ubona yuko abantu bishyira bakizana mu buryo buhagije nahise nguma muri kaminuza ndangije kwiga kuko kubera nyine twari twatsinze neza hari amahirwe yo kugira ngo twinjire mu murimo w'ubwarimu ubwarimu nabukundaga cyane njye numvaga ari nacyo kintu nifuza kuzakora kuko ababyeyi banjye bari abarimu bigisha muri primaire ariko ngiye nkumva nyine nzaba umwarimu nkabo ariko wo muri kaminuza hari intambwe nateye ariko ndi umwarimu nyine icyo rero nicyo nahise nihutira gukora ubwo nahise ntangira gutyo dutangira nyine nk'abarimu bunganira igihe kiragera baduha amahirwe yo kujya gukora kwiga masters nayize muri Afurika y'Epfo muri universite yitwa Stellenbosch ari naho nize ibintu byose na PhD niho nayikomereje mbese impamyabumenyi mfite zo muri urwo rwego zose niyo universite yo muri Afurika y'Epfo twagiye icyo gihe muri 2000 tugaruka turangije masters 2003 nubwo twagarutse na 2002 ariko nyuma nyine nakomeje ngenda ngaruka kuko nyuma naho ngiriye mu zindi nshingano igihugu cyampaye nakomeje PhD yanjye naje kuyibona mu 2012 mvuye kwiga masters narakomeje ndigisha ariko nyuma gatoya nibwo mu mwaka w'2003 nagiriwe icyizere na nyakubahwa perezida wa repubulika
muri nyuma yaho hawe ubutegetsi n'abaturage bamutoye mu matora yo mu 2023 kabineti ya mbere yashyizeho narindimo ubwo rero ibyo kwigisha nabaye nkaho mbisubitse nkomeza iyo mirimo ndu umunyamabanga wa leta muri ministeri y'imari n'igenamigambi ushinzwe iby'igenamigambi aho ngaho muri mini necofine nari mfite umwanya w'umunyamabanga bwa leta ushinzwe igenamigambi namaze imyaka nk'itanu itandatu nahavuye mu mwaka wa 2008 ngiye muri ministeri y'ubucuruzi n'inganda kuba ministre kuyobora naho nahamaze imyaka urebye itatu uko nahavuye mu mwaka wa 2011 njya muri BNR aho nari ndi kugeza ubu nubwo atari ubwa mbere ashyizwe mu nshingano cyangwa agiriwe icyizere buri uko bimubayeho Dr. Nsanzabaganwa avuga ko bimutera igishika ari nacyo gituma ahorana ishyaka rimushoboza Dr. Nsanzabaganwa yatowe ku majwi 42 buri 55 yatoye ibi bishimangira icyizere abayobozi ba Afurika bamufitiye azaba yungirije Musa Faki wongeye gutorerwa kuyobora iyi komisiyo Mu nshingano nshya yahawe zo gukorera Afurika Dr. Nsanzabaganwa mu nzozi zizahora yifuza icyashyira imbere uyu mugabane ukaba udasuzuguritse ushyize hamwe ndetse uzira ubukene kimwe namwe n'abandi banyarwanda bose twarishimye cyane kuko twari mu mahiganwa u Rwanda rero rutsinze biba ari intsinzi nyine ku banyarwanda bose n'inshuti zabo ariko ne n'intsinzi kuri Afurika kuko imigabo n'imigambi twari dufite twumvaga izagirira akamaro abantu bose kandi ubwo baduhaye icyizere nuko babishimye uko mbyumva rero ni ishema ni inshingano ni byiza ariko kandi ni n'icyizere gikomeye kiba gisaba yuko umuntu atagarukira aho gusa ntabwo natekereza ngo kiriya cyizere hagomba iki kugira ngo twe kugitatira nkashimira rero igihugu nkashimira abayobozi bacyo nkashimira n'abayobozi b'ibihugu bantoye nkuko mubizi buriya mu ruhando rwa Afurika u Rwanda rufite izina by'umwihariko aya matora yabaye yarajyanye no gushyira mu bikorwa komisiyo ivuguruye ayo mavugurura rero umukuru wacu akaba yarageze mu ruhare rukomeye cyane niyo bagenzi be bari barizeye barayamushinga kuvuga rero ngo turacyafite ikivi cyo gukora nk'abanyarwanda kugira ngo no mwishyirwa mu bikorwa ry'ivugurura nibyo ryari rigamije tubigire mu ruhare kugira ngo bigerweho nkumva ari cyo twakwishimira nk'abanyarwanda numvise ari icyizere kirenze ntago bwari ubwa mbere bangirira icyizere ariko birabyo byari birenze kubera ko rwari urundi rwego urwego rwatangiye kuba mpuzamahanga burya biba birenze ariko numva nanone buri gihe iyo mpamagariwe ikintu cya mbere kinza mu mutima nicyo gishyika cyo kuvuga ngo buriye harya hategerejwe ko nkora iki kuko buriya haba hari impamvu iyo mpamvu rero nkayishakisha nkavuga ngo mana nzakora ijoro n'amanywa ariko iyo mpamvu nyigereho kuko ntago gusa biba byikoze kugira ngo utoranywe mu bantu 13 million haba hari impamvu yego hari ibyo bakubakira ariko ntago impamya yuko ari je munyarwanda kazi cyangwa se munyarwanda muri rusange ufite ubushobozi bwo guhangana n'ibidutegereje muri iriya komisiyo gusa ariko nyine iyo byabaye mbishimira Imana nkashimira ubuyobozi bwangiriye icyo cyizere ariko nkaguma nibaza buriya kubera iki iyo mpamvu rero iyo ngiyo nyine ishobora no kundaza ntasinziriye paka nyigeze muri komisiyo higeze kubaho perezida w'umugore ahubwo yariho madame Zuma muri komisiyo zatambutse ariko kuri uyu mwanya wa umuyobozi mukuru wungirije n'ubwa mbere koko hagiyemo umugore bikaba ari biri no mu murongo w'icyemezo cy'umuryango w'umwe bwa Afurika cyuko habaho ihame ry'uburinganire ryimakazwa guhera no mu buyobozi niba perezida ari umugabo vice perezida agomba kuba ari umugore kugira ngo nyine iryo hame ribeho ariko by'umwihariko urebye n'akazi gahari iki gihe n'imicungire na mbese dukunze kuvuga ngo mu by'ukuri ni mu mutima
w'imigendekere myiza ya gahunda z'uru rwego kuba rero umugore yaba ari muri iyo micungire twumva nabyo ari byiza hari izindi iyindi nyongera byazana mu byukuri nk'abagore bagenzi banjye ni ikintu twishimiye imigabo n'imigambi ijyanye n'inshingano inshingano by'umwihariko ziri mu bijyanye n'ubukungu ziri mu bijyanye no gucunga umutungo ziri mu bijyanye no gucunga imiyoborere muri rusange n'imikorere kugira ngo gahunda zose zigende neza imigabo n'imigambi rero ni ukugira ngo tugarure gukora neza gukorera mu mucyo gukorera ku ntego kubazwa ibyo dukora kwihutisha impinduka by'umwihariko bijyanye no gucunga neza umutungo kongera ububasha n'ubushobozi bw'umuryango w'umwe bwa Afurika bwo kwitunga no kwihaza mu mafaranga avuye mu bihugu ariko n'ayandi twabona wenda y'inkunga zinyuranye bigacungwa neza abakozi bagakora neza bashoboye kandi bakorera ku ntego tugakora inama nziza zigera ku gihe ngufi kandi zifite ibintu zigeraho bifatika tukamenya mbese imiyoborere myiza muri rusange niyo nzibandaho ingingo natanze zari ingingo enye ziri ku miyoborere myiza n'imicungire myiza muri rusange ziri ku bijyanye n'umutungo imari ziri ku bijyanye no gucunga abakozi n'imikorere yabo no ku bijyanye no gucunga inama n'ibiganiro kuko buriya mu muryango h'abantu bahuriye ibintu byose bikorwa mu biganiro ibyemezo byose bifatwa mu nama ibyemezo rero ni gute twategura inama ku buryo zifata ibyemezo bizima byasesenguwe neza kandi noneho no kubishyira mu bikorwa tukabikurikirana ibyo ni byo by'ingenzi ariko rero hari n'ibindi bigari ariko mu kuzana impinduka no gukora neza kugera ku ntego nk'uko bisabwa byifujwe no muri iryo vugurura niyo migabo n'imigambi nari mfite ririya soko ryatangiye gucuruzanya hagati yacu nk'ibihugu mu kwa mbere ni intambwe ishimishije kandi ni intambwe mu by'ukuri yaje isanga n'izindi tuzanakomeza by'umwihariko hari urwego rwihariye rwashinzwe imicungire ya ririya soko rufite icyicaro akara muri Ghana ariko rukaba rukorana na komisiyo ku buryo bwegereye cyane cya mbere hari umukomiseri ubishinzwe ushinzwe iby'ubukungu n'ubucuruzi by'umwihariko ni ukuvuga ngo barakorana ariko noneho mu nshingano zanjye by'umwihariko hari gufatanya cyane kugira ngo twubakire urwo rwego rwahawe gukurikirana ni nk'ubunyamabanga bwa ririya soko tubwubakira ubushobozi bw'impande zose ni amafaranga ni abakozi ni ibikoresho dufatanye mu bijyanye n'igenamigambi kugira ngo ibintu byihute bigende neza kandi dukorane n'ibihugu kugira ngo buri gihugu mu nshingano gifite kuko buriya gucuruzanya ntacuruzanya abantu byibuze babiri twe rero turimo turavuga ibihugu byose uko byakabaye 55 bisaba rero kugira ngo aho uko tuganira uko tugenda tubipanga tubishyira mu bikorwa tubikore dufatanyije ariko by'umwihariko guha ubushobozi urwo rwego rwashinzwe kubikurikirana umunsi ku wundi no gukorana na rwo mu igenamigambi nibyo tuzibandaho ubundi nifuza mu by'ukuri Afurika itasuzuguritse Afurika abanyafurika bafitiye icyizere cyo kubamo bijya bimbabaza cyane iyo ubona kubera ibibazo binyuranye biri muri Afurika ibyo twitera n'ibyo duterwa n'abandi twisanga abantu bifuza cyane kuyivamo aho kugira ngo bayigumemo rwose numva abana banjye abuzukuru ni bagiriye Afurika ifite igitinyiro buriya iyo abantu basesenguye neza ukareba isi naho abantu baturuka n'ibintu twigeze kugira kera by'ubukungu bukomeye muri Afurika haba mu bitekerezo haba mu buryo bwo kuyobora haba mu buryo bw'ingabo haba mu buryo bw'umuco dufite ibintu bikomeye cyane ndetse no mu buryo bwa siyansi ariko hari ukuntu inkubiri y'ubukoloni yaje ituma nyine ibintu byose bitakara nuko ariko ubundi twifitemo ubwo bukungu bukomeye
n'uyu mwaka buriya ikintu dushaka gutekerezaho cyane cyo kumenya ngo uwo mutungo dufite iryo uwo murage dufite nk'abanyafurika ese turawubuze abana bacu bawumenye bumve babaye bimwe bita mu cyongereza ngo inspired kandi babonye ingufu zo gukomeza gukora ni Afrika rero nifuza Afrika iteye imbere ishyira hamwe Afrika aho ubukene twaburanduye Afrika aho mu byukuri twishyira tukizana twese twabaye umwe twakuyeho imipaka mbese numva kandi birashoboka kuko ni nabyo duharanira ndumva ari nazo nshingano dufite muri komisiyo tuzaze kurikirana rero dufite nako ka motivation ko kugira ngo byihute Dr. Nsanzabaganwa afite ubwuzuzanye bwa zimwe mu ndangagaciro ahamya ko arizo zagize uruhare mu kubaka uwo ariwe magingwa ya by'umwihariko uburere bwiza gukorana neza n'abandi n'izindi ndangagaciro ariko zose ziherekejwe no kubaha Imana umuntu agirwa n'ibintu byinshi ariko akaba iby'ingenzi biremo umuntu ni uburere umuntu aba yarahawe mu Kinyarwanda baravuga ngo uburere buruta ubuvuke uburere ni ikintu cy'ingenzi mpagaciro kuko uko ababyeyi bawe bakureze ibyo bagutoje gukunda umurimo kutagira icyo winuba kutagira kutumvuri mbese kumva ubanye n'abantu bose neza kandi wisanzuye unakoresha ubushobozi bwawe cyane ikintu gikomeye cyane ikindi rero ni umuhate wo kwiga byo ntago nibwira yuko iyo mba ntarize nari kuba mu barambagizwa kuba nakoreza inshingano zitandukanye kuko zisaba ubushobozi kwiga kandi nkashyiramo ingufu ngatsinda neza ndetse nkanaminuza sininkangwe ngo hari ibibazo ngo nashatse ngo ubwo nshatse ngiye kwibyarira mbireke kwiga nkakomeza icyo ni ikintu gikomeye cyane ikindi nibwira yuko kigira umuntu buriya umuntu nta nubwo uvukira ku babyeyi ariko ababyeyi buriya umuntu aba yaremwe n'Imana Imana buri igira gahunda guha y'ubuzima ukayumva Imana wemere yari yose ntago nyizi ariko buriya umuntu byo byose hari twemera nk'abanyarwanda twe tukagira n'amahirwe yuko twemera ko habaho Imana imwe iyo Mana buriya nayo hari ubutumwe duha hano ku isi ugomba kurangiza byanze bikunze ari nacyo kimpa imbaraga buri gihe iyo ndenze icyiciro njya ku kindi nkibaza ntari ko hari ubu ngubu muri wa muhamagaro ngerageza gushakisha no gufindura ariko wenda nubwo nta ushyikira ariko numve ngo hari inshingano ngomba gukora kuri iyi si kandi ngomba kuzuzuza byanze bikunze icyo kintu nacyo buriya girafasha kiguha gutuma ibyo wahura nabyo byose umbasha kumenya uko bigendamo kumva ufite imbaraga z'umutima kumva urishimye kumva rwose uri mu murongo wawe ugakora wisanzuye ikindi cyamfashije cyane no gukorana neza na bagenzi banjye buriya ntago nakoze ahantu henshi cyane navuga wenda ngo uretse muri kaminuza ubundi nahise nza mu mirimo y'inzego za leta ariko ni inshingano ziba zitoroshye noneho umuntu yakiriye ari muto udafite n'ubuzobere bwazo bigusaba rero kugira ngo umenye uburyo ukorana na bagenzi bawe umenye uburyo baba ari abagukuriye baba ari abukuriye baba ari abo muri ku kigero kimwe musangiye izo nshingano mumenye uko mukorana bakuzuze bagufashe nawe kandi ubafashe ubabere uw'agaciro ntibakubonemo umuntu bakwikanga icyo ni ikintu gikomeye cyane numva aho nagiye nkora hose cyaramfashije pe gukorana neza n'abandi ugaharanira kongera agaciro ku byo bari gukora ntubabere ikigusha cyangwa se ngo ube watuma ubuzima bwabo bubihirwa ni ikintu gifasha cyane muri sosiyete ubundi rero ikindi navuga nicyo cyizere cyo cyakomeje kungirira kirakomeye cyane kirakizere kimera iyo wicaye mu biro kimera nk'ijisho rikuriho kandi nta muntu uhari ariko ukumva iryo jisho rikuriho no kuvuga ngo biguha gukora cyane no kugerageza kujya mu mutima uwo watekereje kuguha izo nshingano ngo wumve ngo abundi arifuza ko nkora iki muri uyu mwanya uko rero kuguma navuga ngo
ndi muri uwo murongo ngerageza kwishakisha buri gihe no kwigenzura ngo ndebe ko ntaza kurenga umurongo ni ibintu bifasha cyane nibwira yuko n'umuntu wari wese wahabwa izindi nshingano ni wenda nawe byamugirira kamaro kuko bora ntago byabyo byose abahari abantu benshi bashobora kuba bashingwa nibyo nawe washinzwe ntago rero wakumva ngo uri gitangaza ntago wakumva ngo ugize ute ugomba kumenya ko ugomba gukora mbere na mbere nicyo kituma navuga ugera ku byugera ntago ibintu byikora ngira amahirwe ariko yo kuba ndi umukristo ahubwo niba nanamubaga kurushaho nkakora nk'ibyo iyo myemerere idusaba mu byukuri ni urukundo ntawe utakwifuza kugira urukundo ni ugukora neza ntawe utakwifuza gukora neza birakurema bikakurema bikagira imbago bigushingira ukumva ko biriya ntago ari ibyawe ntago wajya muri ruswa ntago ari yawe ntago wajya kwiba ntago ari ibyawe ntago wacunga umuntu ngo uvuge ngo uyu nguyu ngiye kumugushamo ntago ari ibyawe ntago wenda wakumva uri igitangaza ngo wumve isi n'ijuru bihagarare kubera ko uhise ubundi biriya ubukristo bujyana n'indangagaciro za Kinyarwanda z'uburyo umuntu ufite ubupfura agomba kwitwara uri ubukristo n'ubupfura birangana noneho rero hakiyongeraho no kumva yuko imbaraga uwibonamo cyangwa wiyumvamo cyangwa unashaka ntago ari wowe uziha hari ibyo abantu bagukorera nawe hari ibyo wakwikorera ariko twese tugira aho tugarukira kuko twese turapfa hari rero ahandi tukubura twese imbaraga tugomba gucomeka ugahora uzi ngo sharijere yawe iruzuye aho rero naho harafasha cyane mu byukuri ni ibintu byuzuzanya ngiye ntago numva bimbangamiye ahubwo umunyapolitike mwiza yaba n'umukristo mwiza kimwe n'uko umukristo mwiza yana umunyapolitike mwiza kuko biragufasha kumva yuko ibyo ukora byose ntago ari mu nyungu zawe ni mu nyungu z'abandi banyarwanda niwe ushinzwe inshingano no kugira ngo isi irusheho kumera neza n'igihugu kirusheho gutera imbere niyo katesheze twize ntago ndandika ibitabo byinshi uretse wenda ibitabo byo kugira ngo mbone impamya bushobozi cyangwa niba ari impamya bumenyi niba ari iyo teze nyandike cyangwa iyo memoire nyandike nta bitabo ndandika ariko mba numva mbifite mu mutwe byinshi cyane kuko hari ibintu mba numva bitagomba kuzasibangana gusa abantu batabimenye gusa igihe cyabyo nacyo burya nacyo umenya ari indi ntambwe nzatera n'irindi shuri ngomba kwiga gusoma nabyo ndagerageza bya bitabo kenshi wenda bijyanye na nibyo mu rwego ndimo nibyo niga by'ubukungu n'iki ariko n'ibitabo bya cyane cyane by'ubuyobozi ngerageza kubisoma ibitabo bikungura ubwenge bw'imibereho mu buzima ibitabo bya abantu bivugaho amateka yabo biriya ni ibitabo byiza cyane kuko hari utuntu ugenda wiga ukigira ku bandi uburyo bagiye babaho ibyiciro banyuzemo nawe bikagufasha igitabo njye numva ubwo uri kumbaza uri umunyarwanda nabwira abanyarwanda ni igitabo cy'umunyarwandakazi rwose kiriya gitabo cyankoze ku mutima avuga amateka y'uburyo yabashije kubaho mu gihe cya jenoside akanayirokoka na nyuma yaho ubuzima abayemo ni igitabo kimfasha cyane icyo cy'umunyarwandakazi witwa iribagiza left to tell icyo ni igitabo kimfasha ariko ubundi ibindi bitabo ngenda nsoma by'abayobozi baba abanyafurika cyangwa abo hanze nabyo birafasha cyane kumva biyografi y'umuntu kumva uburyo byahanganye nabyo mu gihe cye n'ubuhamya bukubaka bakagufasha ntibyorohera umuntu ufite inshingano nk'iza Dr. Nsanzabaganwa kubona umwanya wo kujya mu myidagaduro no kwibutsa zimwe mu mpano yakuranye ngo gusa ajya anyuzamo akibutsa kuririmba dore ko yahoze muri korali kubyina narabikunze ndanabikunda cyane ariko byagiye mbura uko mbikomeza keretse wenda habaye utuntu tw'igihe gitoya bigatuma abantu bitoza ariko ubundi itorero rye rwose ndarikumbura ariko nkabura uko mbigira kuririmba
kuririmba ni ikintu nacyo nkunda cyane nanakoze cyane mu buzima bwanjye bwose aho nabaye nararirimbaga muri korali yego muri korali ariko nyine aho ngiriye muri izi nshingano umwanya wo gukora repetition urabura aho kugira ngo ruvangire abandi nahisemo gusa kujya mba inshuti ya korali nkunda ariko n'izindi zose nkazikunda najya gusenga nkamenya ngo nicaye nyuma ya korali nanjye nkaririmba kuko amajwi yose ijwi ryanjye mba ndizi indirimbo zose ndazimenya nkajyana nabo nkumva ndishimye ariko mu by'ukuri nta torero ntibonekamo by'umunsi ku wundi kuko byasimbuwe n'izindi nshingano arizo mfite z'igihugu cyampaye ariko n'izindi ngira muri sosiyete muri rusange aho mperukira nabaga muri korali yitwa iluminatiyo yo muri kaminuza inama atanga ku bakiri bato n'abifuza kugera heza mu buzima zirimo gukunda kwiga no guhitamo umurongo mwiza w'ubuzima cyane ukubaha Imana Dr. Nsanzabaganwa ashimangira ko nubwo yahawe izi nshingano uruhara rwa buri wese rwo kugeza Afurika ku gasongero k'ibyiza inama ngira umuntu wese mu by'ukuri ugomba gukora ushyizeho umwete ugomba kwiga icyangombwa si cyo wize nkunze kubivuga icyangombwa ntago ari cyo wize ariko icyo wize icyo uri kwiga cyose gikoresha kugira ngo ukigire mu budashyikirwa kuko buriya uba wagiye kukiga kubera impamvu buriya nta kintu kidakenewe ibintu byose buriya birakenewe kandi abantu ni magirirane iyo rero ukibaye mu budashyikirwa ukigize mu budashyikirwa ni ikintu kigufasha cyane n'abandi burya baba kureba bakavuga bati uriya turabona yadufasha ibi turabona yashobora iki turabona wenda tumusabye ibi yabikora cyangwa se nawe ukihangira imirimo kuko ubu hari n'abantu babihangira imirimo bakaba ibihangange bakadukemurira ibibazo muri sosiyete mu bukungu muri rusange kwiga ni ikintu cy'ingenzi ubundi ukagira indangagaciro z'umuntu muzima umuntu muzima w'umunyarwanda muzima noneho nimwe twita ubupfura ni ikintu gikomeye kuko abantu abahanga bajya mu byo gushakisha abakozi arakubwira ngo njyewe aho kugira ngo umuntu wazobereye ariko ufite imico mibi wa umuntu ufite ushobotse kuko ubumenyi bwo wabuhanga wabuhaha ariko buriya udashobotse nyine ntabwo ushobotse umuntu rero nashoboke gushoboka rero kuri iki gihe ni ukumenya ngo buriya umuntu akurira mu iforomo yaba iforomo y'ababyeyi bawe yaba iforomo ya sosiyete yaba iforomo y'igihugu murimo ni iyihe foromo uhitamo gukuriramo kuko buriya hari igihe dufite amahitamo hari igihe uhitamo no gukurira mu iforomo mbi kugira ikirara ukanywa urumogi ukawa indaya cyangwa se ukabigenza ute cyangwa ukiba ariko hari n'iforomo yaguha ibyiza ibyo byose tubifite imbere yacu kandi tugomba guhitamo nk'umwana rero ukiri muri iyo myaka wambazaga hari abafite ubushobozi bwose bwo guhitamo niyo mpamvu muri sisiteme y'uburezi kumufasha kumenya guhitamo akamenya gushungura akamenya ngo iki cyamfasha iki nticyamfasha akamenya uburyo acunga amarere ye kuko icyo gihe abana baba bafite amarere akamenya uburyo ayacunga kandi akamenya uburyo yumvira inama z'ababyeyi iyo rero utabikuranye birakugora iyo ugeze na hariya ikintu navuga dusoza ntago nabura gushimira abanyarwanda n'iki gihugu cy'u Rwanda ko buriya nk'uko nakomeje kubivuga umuntu agerwa n'ibintu byinshi iki gihugu cyarandemye kingira uwo ndiwe kandi kirananyagura kugira ngo kinamurikire Afurika nabyo ni ibintu byiza byo gushimwa navuga nti ubwo turi kuvuga Afurika reka twumve yuko nta wundi tugomba gutega amakiriro ya Afurika ni ukuri ntabwo twayacungira ku bantu batowe umunani bagiye kuba muri iriya komisiyo gusa ntabwo twayacungira buriya iriya gahunda yo kugira ngo tugire aho twikura tugire n'aho twigeza nk'abanyafurika ni gahunda umuntu wese agomba kugiramo uruhare ndetse na gahunda igomba kuba iy'abaturage kurusha uko yaba iy'abantu wenda bicaye ahantu mu biro runaka uko rero kumva yuko twese bitureba dushyigikirane muranteze umuganda mu ntizi ibitekerezo mu ntizi inama ariko kandi namwe uruhare rwanyu twese buri wese yumve ko afite uruhare kuko ntanze nk'urugero twakomeje kuvuga isoko rya Afurika muri rusange mu by'ukuri udakoze se ngo ugire icyo u Rwanda ruzajya gucuruza mu kindi gihugu runaka
urumva u Rwanda rwacuruza nubwo twaguye amarembo dufitanye amasezerano ni ukuvuga rero ngo uruhare rwa twese rurimo nkanasoza rero nifuriza cyane cyane urubyiruko rwose rugira icyizere rurebe kure rwumve yuko ni inshingano yacu kugira igihugu cyacu cyiza ni inshingano yacu kugira Afurika yacu nziza ni inshingano yacu kugira isi nziza abagore bagenzi banjye ntago nabara kugira icyo mbabwira ndabakunda cyane buriya no mu bintu bituma mbyuka nkagenda numva mfite morale buri gihe mfite n'imbaraga ngomba kuba nzi ngo ibyo nkora byose umugore mugenzi wanjye cyane cyane utaragize amahirwe nkayo nagize arazamuka ati nababwira rero nti dore ni umwanya duhawe nyamuneka muranshyigikire ariko namwe buri wese aho ari yumve yuko igihe ahuri nihuri nyine uyu mwanya ni naho usabwa gukora inshingano reka dukomeze dukore neza dufatanyije n'abasaza bacu twumve yuko twagenda dutera imbere tugateza imbere imiryango yacu kuko turashoboye tugateza imbere igihugu cyacu turashoboye tugateza imbere ikigo dukoramo cyari cyo cyose tugateza imbere sosiyete dukorera cyangwa se yacu mbese twumve yuko twarushaho kwigirira icyizere nabashimira rero muri rusange mwakoze cyane